ubu ngubu tuvuga ko n'abahungu bagombye kumenya ukwezi k'umugore. Kubera iki buriya hari abahungu bajya kunaho kumpamagara bambwira ati ariko dogita ati ko umukobwa ashobora kuba ari kunyegekaho umwana, ati iyo ambwiye ati niyo ndebe igihe twakoreye imibonanompuzabitsina ati n'ibiki byose ati ko mbona umukobwa ari kunyegekaho inda. Ariko ni ukuvuga ngo buriya n'umusore cyangwa umugabo yagombye kumenya ukwezi k'umugore k'umukobwa bakundana cyangwa k'umugore we, kugira ngo nawe ajye akurikiranaho uko bigenda, ndetse nawe akaba yabara ukwezi k'umugore kugira ngo ejo ko wenda atazana gupfunyikira amazi. Koko n'igihe mugiye guhura ukamenya wenda koko buriya ngiye nemera ko umusore nyawe cyangwa umugabo nyawe atakora imibonanompuzabitsina n'umukobwa cyangwa n'umugore utari uwe atabanje kumenya ukwezi kwe k'umugore, ngo amenye niba ari mu gihe cy'uburumbuke cyangwa niba atari mu gihe cy'uburumbuke. Yasanga umukobwa ari mu gihe cy'uburumbuke akaba yakoresha agakingirizo, cyangwa akayamenya niba ari umukobwa cyangwa umugore ari ubundi buryo akoresha bwo wenda bwo kudasama, cyangwa se bamara gukora imibonanompuzabitsina akaba yamuha emergency control. Buryo bwo kumenya amakuru n'umugabo cyangwa umusore kumenya ukwezi k'umugore bishobora kumufasha ejo ko batazanamutuburira ari binaturutseho, kuko burya kugira ngo umuntu bamutuburire niwe biba biturutseho kuba wakoze ibintu wenda utamenye n'amakuru. Kandi umuzi w'ikintu cya mbere ari amakuru. Ni nko kwinjira mu nzu ihumye yijimye, ukinjiramo ukajya gushakaho ikintu utazi aho ujya, kuko ushobora kugeraho ugahuriraho n'inyamaswa ikaba yanakuriramo. Icyiza rero buryo ugiye kwinjira nko mu nzu koko yijimye utari kurebamo neza, ubanza ucana itara, ugenda ucana itara. Uko gucana itara n'iki rero ni ukumenya wa mukobwa wa mugore ese ari mu gihe cyo gusama cyangwa ntari mu gihe cyo gusama, nawe ukamenya uko witwara, ukamenya niba uko mukuyemo mpuzabitsina, ukamenya niba ushyiraho agakingirizo, ejo utazabonamo nashwaniye ubusa wenda kuvuga ati wandenda ari nabyo wowe ukajya wishyiramo ngo arambeshyera. Kubera iki? Utamenye kubara ukwezi k'umugore. Ukwezi k'umugore rero, ukwezi k'umukobwa si uko abakobwa gusa, si uko abagore gusa, ahubwo n'abasore n'abagabo natwe biratureba, kugira ngo natwe tugire ayo makuru kandi adufashe mu buzima bwacu mbonerabitsina na bagenzi bacu tudahuje igitsina. Ese we ba basore bawe babona akazi bakirangiza umwe mukuru atukanshakira amafaranga ngacuruza ingaya, murumuna we ati njye nyihera make njye muri IBTC kwiga film making. Ubwo byabaye nyagucuruza amafaranga, murumuna we wiyigiye umwuga, ubu n'uwo mukire niwe utunze imiryango. ngo uzashobora hanze IBTC Film School ni kwa Rubangura muri etaje ya 4 mu muryango 406. Wanahamagara 0788554302 bitise ukajya ku rubuga wa3.ibtcfilmschool.com. Uko muri kubibona rero hano rero imbere zanyu hano hari ukwezi k'umugore bashushanyije hano urimo ibice bitatu. Ibice bitatu biri mu kwezi k'umugore. Hari igice muri kubona gitukura, ngira ngo murabibona, hakaba n'igice gifite amabara ajya gusa wenda nayijimyeho, hakaba n'igice gifite amabara y'icyatsi. Ibice ko ari bitatu, kiriya gice cya mbere cy'amabara atukura ni icyerekana igihe umugore ari mu mihango. Bano uvuga ngo iyo umugore ari mu mihango ahita atangira kubara umunsi wa mbere, umunsi aboneyeho amaraso ya mbere y'imihango. Uvuga ngo umugore ubyuka mu gitondo nko ku kenda ke k'imbere hajeho amaraso, ahita avuga ko ari umunsi w'imihango. Noneho ejo hakaba umunsi wa kabiri, ejo ubundi wa gatatu, uwa kane, agakomeza aba ari ukwezi kwe gutyo kugeza igihe azabonera imihango yindi, akongera akavuga ko atangiye imihango nawo umunsi aboneye imihango ikurikiye nawo akongera ku undi munsi w'imihango. Noneho akavuga ko ukwezi kwarangiye umunsi umwe mbere yuko aboneye indi mihango y'ukwezi gukurikira. Ngira ngo abantu bamyutinga kugira ngo wenda ndikumva hari amajwi arimo abantu bamyutinga, ariko icyo bishatse kuvuga hano ni ukuvuga ngo ukwezi k'umugore definisiyo yako ni igihe kiri hagati y'umunsi wa mbere umuntu aboneyeho imihango n'umunsi azaboneraho imihango y'ukwezi gukurikira. Icyo gihe kiri hagati ni ukuvuga ngo iminsi iri hagati y'imihango ibiri
uko ingana ni ku kwezi k'umuntu kuba kureshya. Niba hagati y'imihango n'indi hari iminsi 28, ubwo kwezi gufite iminsi 28. Niba hagati y'imihango n'indi habaye iminsi 30, ubwo kwezi gufite iminsi 30. Niba hagati y'imihango n'indi haciyemo iminsi 20, ubwo kwezi gufite iminsi 20. Niba hagati y'imihango igihe yatangiriye n'indi gihe izatangirira aha harimo iminsi 40, ubwo kwezi gufite iminsi 40. Muri make mbisubiyemo, ukwezi k'umugore ni igihe gitangira umunsi wa mbere aboneyeho imihango kukazarangira abonye imihango y'ukwezi gukurikira. Kuko iyo abonye imihango y'ukwezi gukurikira nyine abatangiye ukundi kwezi, ubwo uko arimo kukaba kwarangiye, muri make kwarangiye ejo hashize. Nicyo ukwezi k'umugore bivuze. Ikindi cya kabiri rero ni uko buriya ukwezi k'umugore bajya bakunda kubona iminsi 28, ariko burya hari abagore bagira ukwezi kw'iminsi 28, hakaba n'abagore bagira ukwezi kutari iminsi 28. Nicyo gituma hariya mubona nanditse ko ukwezi k'umugore naberetse hano haranshyiraho iminsi, umunsi wa nyuma wo ku kwezi murabona handitseho kuva kuri 26 kujya kuri 32. Ubundi batubwira ko abagore benshi muri rusange ku isi hejuru ya 75% bafite ukwezi kuri hagati y'iminsi 26 na 32. Abenshi, ariko bitabujijwe ko hari n'abagore bagira ukwezi kugufi cyane ko munsi y'iminsi 26, kubaza umuntu afite ukwezi kw'iminsi 24, umuntu afite ukwezi kw'iminsi 22, ndetse hari n'abonzi bagira ukwezi kw'iminsi 19. Kandi aba ari ukwezi nyine kubona kugomeza kugarukirana hagati y'igihe atangiriye imihango n'igihe azatangirira indi, ugasanga mu minsi 19 ndabafite nka 3 nyankurikirana bafite ukwezi kumeze gutyo. Hari n'abantu bashobora kugira ukwezi kurekure kurenga iminsi 32, hari nk'abonzi bagira ukwezi kw'iminsi 36, ndetse hari n'umuntu nzi ugira ukwezi kw'iminsi 40, 39, ku buryo we iyo atangiye imihango kugira ngo azagere ku wundi muzongera gutangira imihango abashize iminsi 40, nabo babaho. Nubwo wenda abantu bagira amezi maremare cyane agera ku minsi 40, n'abagira amagufi cyane ajyaho ku minsi 19, 20, aba ari bake cyane wenda, ariko nabo barahari. Byumvikana rero ko information ya mbere ari uko buryo ukwezi k'umugore ntabwo ari iminsi 28 nk'uko tubisoma mu bitabo byinshi cyangwa uko twabyize mu mashuri mu isomo rya biology. Hari abantu baba bafashe ukwezi wenda navuga kuri mwayene ku mezi yose, ariko buryo ukwezi k'umugore buri mugore wese agira ukwezi kwe. Nuvuga ngo ushobora ukwezi kw'iminsi 20, undi akajya ku kwezi kw'iminsi 24, undi akajya ku kwezi kw'iminsi 28, undi akajya ku kwezi kw'iminsi 30, undi akajya ku kwezi kw'iminsi 36. Nuvuga ngo buri wese agira ukwezi kwe, ari nayo mpamvu n'igihe cy'uburumbuke, igihe cyo gusama gitandukana, buri wese agira icye, kuko ukwezi kugira iminsi itandukanye n'iyundi, n'igihe cy'uburumbuke no kiba gitandukanye, ari byo nza kubereka hano. Duhereye rero ku bantu bafite ukwezi, navuga barya benshi bagira ukwezi hagati y'iminsi 26 na 32, kwaba ari uguhindagurika cyangwa kudahindagurika. Ukwezi guhindagurika ni igihe umuntu agira iminsi hagati y'igihe atangiriye imihango n'igihe azabona indi mihango, ugasanga iminsi irahindagurika. Ugasanga hamwe wenda harimo iminsi nka 20, abandi nka 24, abandi nka 22, abandi nka 23. Muri make igihe atangiye imihango n'igihe azayirangiriza, n'igihe azabona imihango yindi, ugasanga iminsi igihe itandukana, afite amezi atandukanye. Uwo muntu rero tuvuga ko afite ukwezi k'umugore guhindagurika. Mu gihe ufite ukwezi k'umugore kudahindagurika, we agira iminsi ingana. Iyo atangiye imihango kugeza igihe azabona indi mihango, igihe cyose kiba kingana. Tujye ugasanga buri gihe iyo atangiye imihango aravuga ati ko nyitangiye uyu munsi, wenda nzongera kubona indi nyuma y'iminsi 20 wenda ni 6. Uwo ngo agahita avuga ko ukwezi ko ari iminsi 26. Ibyo ngibyo rero birashoboka ko aba abantu bo kwezi guhindagurika n'ukwezi kudahindagurika. Duhereye ko bagira ukwezi ko hagati y'iminsi 23 na 32, bagira ukwezi kwaba guhindagurika cyangwa kudahindagurika, ariko kwaba kudahindagurika cyangwa guhindagurika kuri hagati y'iminsi 23 na 32, igihe cyabo cy'uburumbuke kiva ku munsi wa mbere w'imihango kugera ku munsi wa 7 w'imihango.
icyo gihe niyo mpamvu tuvuga ko burya abantu bagore bari mu mihango baba bari mu gihe kitari cy'uburumbuke, niyo yatera akabariro burya ntabwo yasama muri rusange. Kuva ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa karindwi kuri bariya bagore bafite ukwezi ko hagati y'iminsi 26 na 32, kiriya gihe iminsi ya mbere y'ukwezi k'umugore ni iminsi itari yo gusama. Aha nongeye nibutse ko ubundi umugore yagiye tangiye imihango umunsi wa mbere ashobora kuyijyamo umunsi wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wenda ikaba yahagarara. Akenshi hari abagore ubundi batubwira mu bitabo ko abagore benshi bagira imihango imara iminsi hagati y'3 n'5, ariko hari n'abagore tubona bagira nk'imihango y'umunsi umwe gusa, nabo babaho. Undi akagira imihango y'iminsi 2 gusa, nabo babaho. Undi akagira y'3, y'4, hari n'ugira y'5. Hari n'abagore ndetse bamara nk'icyumweru cyose baba imihango ikaba yamara iminsi 7 cyangwa 6. Ni ukuvuga ngo byose rero biterwa n'uko umuntu Imana yamuremye, n'ingano y'imisemburo wenda iri mu mubiri we, n'ibimukikije, n'imirire, n'amarangamutima. Ibyo byose bikaba byatuma imihango imara iminsi mike cyangwa myinshi, ariko rwose ntabwo aba ari uburwayi, buri wese nta kibazo aba afite. Ndetse n'abaganga tuvuga ko buriya kujya mu mihango si uburwayi, ahubwo ni ikimenyetso kiba cyerekana ko umubiri w'umuntu ukora neza, ko afite imisemburo ihagije, ko ukwezi kwe k'umugore gukora neza, ko ashobora kujyana n'uburumbuke akaba yanabyara. Ni nayo mpamvu buriya imihango ari ikimenyetso cyiza cyerekana uburumbuke bw'umugore, kuko umugore ukijya mu mihango aba agishobora kubyara, ariko umugore wacuze utagishobora kubyara, muri definisiyo y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS, bavuga ko umugore wacuze utagishobora kubyara ari umugore umaze nibura amezi 12 atakibona imihango. Ibi bisobanuye ko rero umugore ukijya mu mihango aba ashobora gusama, aba ashobora kubyara, ariko umugore utakijya mu mihango wamaze gucura uwo ntabyara. Muri make imihango si uburwayi nk'uko tubivuga, ahubwo ni ikimenyetso cyiza cyerekana ko ubuzima bw'imyororokere bw'umugore cyangwa bw'umukobwa buri gukora neza. Ubwo rero iki gihe iminsi y'imihango nk'uko tubonye ko ari kuva ku munsi wa mbere kugera ku wa karindwi, ko abantu bafite ukwezi ko hagati y'iminsi 23 na 32 ni igihe giteye cy'uburumbuke. Ni ukuvuga ngo n'uwakoze imibonanompuzabitsina ari mu mihango ntabwo yasama, uretse ko mu bisanzwe tugira abandi inama ko batakora imibonanompuzabitsina bari mu mihango, kuko bari mu mihango bigira ingaruka ebyiri. Ingaruka ya mbere ni uko ari isuku nke, kuko burya mu gihe umugore ari mu mihango iyo akoze imibonanompuzabitsina, murumva namwe ko isuku ataba ari nziza, haba kuri we n'uwo bari gukora imibonanompuzabitsina. Isuku rero ntayo bari nkeya, nibyo bituma tuvuga ati ntakore imibonanompuzabitsina. Ariko ikindi cya kabiri, ubushakashatsi bwagaragaje ko iyo umuntu akoze imibonanompuzabitsina ari mu mihango ari umugore, akayikora n'umugabo ufite uburwayi runaka, wenda nka virusi itera sida, cyangwa se nka za hepatite, cyangwa se nka mburugu ariyo sifilisi, cyangwa indwara z'imitezi zandurira mu mibonano mpuzabitsina, uwo mugore uri mu mihango iyo akoranye imibonano mpuzabitsina idakingiye n'umugabo urwaye uburwayi runaka bwandurira mu mibonano mpuzabitsina, aramwanduza 100%. Ni ukuvuga ngo ubundi iyo abantu bakoze imibonano mpuzabitsina hari igihe ushobora kugira amahirwe ntiwandure nka sida, kandi uwo mwayikoranye yarayifite, rimwe nta n'agakinzo mwakoresheje. Ariko iyo mubikoze umugore ari mu mihango cyangwa umukobwa mu mihango, kwandura 100%. No ku mpande zose, iyo umukobwa cyangwa umugore ari mu mihango agakora imibonano mpuzabitsina, byanduza 100% haba kuwo mugore mu mihango cyangwa se uwo mugabo nawe uryamanye n'umugore mu mihango, umugore afite ubwandu runaka. Ni ukuvuga ngo imihango rero ni risk ituma kwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina iba nyinshi cyane, ikaba nk'100%. Nyuma y'imihango rero, bari abagore bafite ukwezi kungana kuri hagati y'iminsi 23 na 32, iyo kiriya gihe iminsi 7 irangiye, abo noneho bakurikijeho igihe cy'uburumbuke kiva ku munsi wa 8 kugeza ku munsi wa 19. Nongeye nibutse ko uyu munsi wa 8 ari umunsi ubara uhereye ku munsi wa mbere
imihango yatangiriyeho. Niba yatangiye imihango none ubwo azatangira igihe cy'uburumbuke kuva ku munsi wa 8 uhereye kuva uyu munsi. Kuva ku munsi wa 8 kugera ku munsi wa 19 kizaba ari igihe cy'uburumbuke. Iyo minsi umunsi wa 8 witiyemu kugera kuri 19 juru y'ukwezi k'umugore. Igihe cy'uburumbuke bisobanuye iki? Iminsi y'uburumbuke hano kwa abantu ni kuva ku munsi wa 8 kugera kuri 19 ni igihe umugore ashobora kuba yasama mu gihe cyose akoze imibonanompuzabitsina idakingiye cyangwa se ataraboneje urubyaro. Ibi byumvikane ko umugore cyangwa umukobwa niyo yaba umwangavu yaratangiye kujya mu mihango akaba afite ukwezi kuri hagati ya minsi twabonye akoze imibonanompuzabitsina ari hagati y'umunsi wa 8 n'uwa 19 y'ukwezi kwe, uwo mukobwa mu myaka yose afite niba yatangiye kujya mu mihango ashobora gusama. Igihe cy'uburumbukiro nicyo gisobanuye, ni igihe cyo gusama, ni igihe cyo gutwita, ari nayo mpamvu tugira cyane cyane urubyiruko, abangavu ndetse n'ingimbi bakundana ko mu gihe babaza ukwezi kwabo bagasanga ukwezi k'umukobwa kugeza hagati y'umunsi wa 8 n'uwa 19 bakora wenda niyo imibonanompuzabitsina bayireka cyangwa bananiwe bayikoze bagakoresha agakingirizo, cyangwa se yamara kuyikora agafata wa muti cya kinini banywa cya emergency contraception atararenza amasaha 72, cyangwa se yakumva ahora akora imibonanompuzabitsina ku buryo buhoraho akaba yajya no kwa muganga bakamuha uburyo bwo kuboneza urubyaro bwo kwirinda zitifujwe mu rubyiruko. Aha rero ni ngombwa ko igihe cy'uburumbuke abantu bakimenya bakanakigisha neza. Ku bantu benshi rero bagira ukwezi ko hagati y'iminsi 23 na 32 ni ukuva ku munsi wa 8 kugera ku wa 19 uhereye ku munsi wa mbere batangiriyeho imihango. Igihe cyo gikurikiraho cya gatatu ni iriya minsi, hano ubwo ni ukuva ku munsi wa 20 kugeza igihe azongera kubonera imihango. Igice cya gatatu ni iminsi itari y'uburumbuke cyangwa tukayita iminsi ibanziriza imihango ikurikira. Iyi minsi ibanziriza imihango ikurikira rero nayo ni igihe kitari cy'uburumbuke, nacyo umuntu akoze imibonanompuzabitsina hariya mu minsi ibanziriza imihango izakurikira nabwo ntashobora gusama. Uwo muntu nabwo yaba ari mu gihe kitari cy'uburumbuke. Ibi rero ni byiza ko abantu bamenya ukwezi k'umugore, cyane cyane bino bice bitatu. Iminsi ya mbere cyajya umugore mu mihango cyangwa se yaba yayirangije akiri mu minsi 7 ya mbere y'ukwezi kwe, igihe kitari cy'uburumbuke. Yatangira umunsi wa 8 w'ukwezi kwe akaba atangiye cy'uburumbuke kugeza ku munsi wa 19. Noneho igihe cya gatatu cy'iminsi ibanziriza imihango izakurikira kuva ku munsi wa 20 kugeza azongera kubona imihango kikaba ari igihe no kitari cy'uburumbuke, akaba yashobora gutera akabariro ntacyo yikanga. Ibi rero nongeye mbisubiremo, ni ku bantu bafite gusa ukwezi kuri hagati y'iminsi 26 na 32, kwaba guhindagurika kwaba kudahindagurika. Mushobora kumbaza rero ngo abafite ukwezi noneho kuri hasi y'iminsi 26 cyangwa hejuru y'iminsi 32 ko bazabura ukwezi kwabo muti. Reka mbibereke. Nabo kubara ukwezi kwabo biroroshye. Bazakubara gute? Nuko bo bazagendera ku iyi formule. Kubara igihe cy'uburumbuke ukoresheje imibare twize kuva mu mashuri abanza. Dukoresha imibare ibiri, umubare wa 11 n'umubare wa 18. Buriya imibare ni ikintu gikomeye cyane, ngira ngo tugomba no gukangurira n'abana bacu. Nabonye basigaye batinya imibare ndetse n'urubyiruko muri rusange. Burya ntibagomba gutinya imibare kuko buriya imibare ahantu hose irakora. Muzi ko iyo utazi imibare n'ubucuruzi bushobora kunanira, witeza imbere. Iyo utazi imibare no gukora umushinga bishobora kunanira. Burya imibare burya n'ubuzima buba buri mu mibare. Kuko ikintu cyose dukora tugenda tubara kuva kuri 1 kugeza aho tuzagera dukoresheje iriya mibare 10 tubona ariyo 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
aha rero no kubara ukwezi k'umugore naho dushobora kubikora twifashishije imibare. Abahanga bakaba baraduhaye umubare wa 11 n'umubare wa 18. Kugira ngo bigende neza, umuntu arabanza akabara amezi ye ukwezi k'umugore nibura inshuro 6. Nuvuga akareba nk'amezi ye mu gihe cy'amezi 6 yikurikiranya, none akagenda yandika iminsi ayo mezi yagiye agize. Hano dureka dufata urugero ko umuntu yagiye abona ukwezi kwe kwagiye guhindagurika mu amezi 6, ariko asanga iminsi yose iri nko hagati y'iminsi 30 na 32. Tuvuge n'urugero dufashe. Noneho ya forume arayikoresha gute? Arafata ukwezi kwagize iminsi mike muri ya mezi 6 yigeze yabaze yagize. Ukwezi kwagize iminsi mike ariko twise iriya kantoya, arafata ukwezi kwagize iminsi mike avana mu mubare wa 18. Icyo nicyo wa 18 uvuze. Nuvuga ngo hano uyu muntu ufite amezi ahindagurika hagati y'umunsi wa 30 na 32, we ukwezi kwe kwagize iminsi mike ni iminsi 30. Ubwo arafata rero umubare uko kwezi guto kwagize, afate 30 avanemo umubare 18, hasigare 12. Muri make ukwezi kwe kuzatangira, uburumbuke bwe buzatangira ku munsi wa 12 w'ukwezi. Noneho ku rundi ruhande yongera afata ukwezi kwagize iminsi myinshi. Uyu nguyu ukwezi kwagize iminsi myinshi ni 32. None afate 32 nk'ukwezi kwagize iminsi myinshi, akuremo 11. 32 gukuramo 11 biba 21. 21 bibaye igihe uburumbuke bwe buzarangira. Nuvuga ngo rero uyu mugore ufite ukwezi kwa hagati y'iminsi 30 na 32, uburumbuke bwe buzava ku munsi wa 12 kugera ku munsi wa 21, abaze kuva igihe atangiye kugira imihango. 12 akabonye gute na 21 yabonye gute? Nuko yafashe ukwezi kwabaye kugufiya, ariko ku minsi 30 avana mu mubare wa 18 wonda abahanga baduha. Fata ukwezi guto avanamo 18. Noneho twabonye ko 30 kwamo 18 uba 12. Ugafata n'ukwezi kweze kuba kunini kwagize iminsi myinshi, ukabona mu mubare wa 11. Ubwo 32 n'ukwezi agize kwezi imibare myinshi avanamo 11 ziga 21. Ibi rero iyo ushushanyije nk'ukwezi k'umugore, ubwo yagiye mu mihango ku munsi wa mbere, ejo bikaba umunsi wa 2, ejo bundi wa 3, arakomeza akabara, yagera ku munsi wa 2 ya 12 akamenya ko atangiye uburumbuke. 12 twakabonye dufashe 30 tuvaramo 18, kuko amezi ye yabaga hagati kuva ku minsi 30 kugera kuri 32. Agakomeza uburumbuke kuva ku munsi wa 12 kugeza ku munsi wa 21. 21 twayibonye tufashe wa munsi yagize muremure w'iminsi y'ukwezi 32, tuvaramo umubare wa 11 duhabwa n'abahanga, tubona umubare wa 21. Uburumbuke bw'uwo mugore rero ubwo ni kuva ku munsi wa 12 kugera ku munsi wa 21. Murabona ko butandukanye na bwa bundi bwa wa mugore twafashe wenda ugira ukwezi ko hagati y'iminsi 23 na 32, kuko twabonye ko muri rusange bashobora kwifata kuva ku munsi wa 9, kuva ku munsi wa 8 kugera ku munsi wa 19. Mubona ko bitandukanye. Nuvuga ngo buryo buri wese agira ukwezi kwe, umuntu wese agira formule ye, uko iyi formule ukoze gutya wihereye ku mezi yawe koko yo mwihana. Hari abantu bo bashobora kugira n'ukwezi rero no kudahindagurika. Tuvuge nk'umuntu ufite ukwezi kudahindagurika ku minsi 28. Buri gihe ahora agira ukwezi ku minsi 28 hagati y'igihe atangira imihango n'igihe azabona inda yabugira ari iminsi 28. Nawe afata ko ukwezi kwe amezi yose ari iminsi 28, ubu ukwezi kugufi ni iminsi 28, n'ukwezi guto ni iminsi 28, kurekure ni iminsi 28. Ubwo arafata 28 nk'ukwezi kurekure, avanemo 11 hasigaye 17. Yongera avanemo 28 nk'ukwezi kugufi, avanemo 18 abona 10. Uyu mugore ufite ukwezi kudahinduka iminsi 28 igihe cyose, we igihe cye cy'uburumbuke no kuva ku munsi wa 10
kugera ku munsi wa 17. 10 twayibonye dufashe ukwezi kugufi ni 28, tukavanamo 18, tukabona 10, 17 tukakabonye gute, twafashe ukwezi kurekure kuko ariko kungana no kugufi kuko ni ukwezi kwindi duhinduka, none tuvanamo 11 tubona 17. Uyu mugore w'iminsi 28 idahinduka we najya mu mihango ku munsi wa mbere, ejo azabara umunsi wa kabiri, nagera ku munsi wa 10 aba yageze mu gihe cy'uburumbuke, kugenda kuzagera ku munsi wa 17, noneho yaba icyo gihe cy'uburumbuke cye. Biro bigaragara ko umuntu ashobora gukora na exercice akareba ukwezi kwe uko kureshya uko kungana, agakora ino formule akajya amenya igihe cy'uburumbuke n'igihe kitari cy'uburumbuke. Nk'ibyo nababwiye rero mu kanya, bari abantu bagira ukwezi kw'iminsi 26 na 32, nibo buriya no gukora urunigi niho byahereye. Kuri urunigi barukoze bahereye ku kwezi k'umugore, urunigi bahita berekana ko isaro rya mbere ari umutuku, yani ryerekana ko umuntu agiye mu mihango, noneho hagakurikiraho andi masaro 6 akurikira ryende ry'umutuku, ni ukuvuga ngo kuva kuri isaro ry'umutuku kurangiza no masaro y'ikigina 7 ya mbere, ni ukuvuga ngo ni cya gice cy'igihe cy'imihango, cya kindi kitari cy'uburumbuke cy'umugore ufite hagati y'ukwezi kwa hagati na 26 na 32, kuko burya n'abagore bakoresha urunigi ni abagore bafite gusa ukwezi kuri hagati y'iminsi 26 na 32. Noneho tukabona aho kuva ku munsi wa muna ku isaro rya 8 n'iriya ry'umweru rya mbere kuzeza ku isaro rya 19, aya masaro kuva ku isaro rya 8 kugera ku isaro rya 19 ni amasaro y'umweru mu gihe cy'uburumbuke, ndetse no kubakoresha urunigi nk'uburyo bwo kuboneza urubyaro, aya masaro anamurika nijoro ku buryo tubasaba ko urunigi barushyira ku musego kuko rukagira impeta. Iyi mpeta mubona y'umukara iri ku isaro ry'umutuku wagenda yimura buri munsi bitewe n'umunsi agezeho. Niba ari mu mihango, uyu mugore wacu ku impeta iri ku isaro ritukura buriya yatangiye imihango uyu munsi, ejo azayimura ashyire ku isaro rya 2, ejo undi ashyire ku rya 3, urwego rya 4, urwego rya 5, akomeze nirizagera ku isaro ry'umweru, impeta njya ku isaro ry'umweru, amenye ko ari mu gihe cy'uburumbuke, icyo gihe cyo kwifata. Nazajya ku isaro rya 20, azaba yongeye kujya mu masaro y'ikigina, azaba ageze ku yandi masaro nabwo y'ikigina, avuye ko igihe kitari cy'uburumbuke aricyo ya minsi twabonye ibanziriza imihango ikurikiye. Aha rero murabona ko n'umuntu ashobora gukoresha urunigi akaba yaboneza urubyaro ku buryo bworoshye. Ahangaho niho batweretse ko gusobanukirwa n'ukwezi k'umugore, koko iyo umuntu abonye imihango umunsi wa mbere, ubona hari agatonyanga k'amaraso, niwo munsi wa mbere w'ukwezi k'umugore, ubona ko banditseho 1, umunsi ukurikiye bandikaho 2, umunsi ukurikiye 3, kugenda kugera kuri 7. Noneho ku 8 mubona ko ari ibara ry'umweru rya rindi ry'uburumbuke kugera ku munsi wa 19. Noneho umugore umunsi wa 20 agatangira igitare cy'uburumbuke, kugenda kuzagera uyu mugore we yageze ku munsi wa 29, agiye kujya ku munsi wa 30 aba yahabona imihango, wa munsi we kuba 30 urongera umunsi wa mbere w'ukwezi gukurikira. Aha rero niko habara ukwezi k'umugore. Mubona ko ukwezi k'umugore bashobora kukubara uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ushobora kubara ukwezi k'umugore uburyo buri rusange, cyane cyane kuri abagore bafite ukwezi kuri hagati y'iminsi 26 na 32, bagira uburumbuke kuva ku munsi wa 8 kugera ku munsi wa 19. Ikindi gihe hirya yaho, mbere yaho cyangwa nyuma yaho, hakaye kitari cy'uburumbuke. Ariko nk'uko nabisubiyemo, ni abagore bafite hagati y'iminsi 26 na 32, yaba ukwezi guhindagurika cyangwa kudahindagurika. Abo nibo bashobora no gukoresha n'urunigi, kubera ko n'urunigi rukoreshwa n'abantu bafite ukwezi ko hagati y'iriya minsi hagati ya 26 na 32, kandi urunigi rukaba igikoresho ko abantu bashobora kwifashisha cyerekana wa munsi wa mbere umuntu agiye imihango, noneho akajya yimura n'impeta uko agenda bava ku munsi w'imihango ukurikiye akagenda yimura impeta mpaka kugeza azongera kubona imihango, agahita iyo abonye imihango ku isaro ryose yabagezeho
ahita yirukansa impeta akongera akayishyira ku ibara ry'umutuku kuko aba ageze ku munsi wa mbere koko w'imihango y'ukwezi gukurikira. Nkaba numva rero ukwezi k'umugore naba nguhagarikiye ahangaha, abantu bakaba bajyanye ano makuru. Ikintu cya mbere hari umuntu kutubwira ko umuntu ufite ukwezi guto kugufiya ashobora kuba yasama bijyanye bita gusama mu mihango, uraza kutudusobanurira. Ikindi cya kabiri, abantu benshi n'abakobwa bashobora kuba bari muri twebwe, hari ubwo bibaza bati ubundi imihango ayo maraso aba yavuye hehe, aba ngo bleeding irabaho, ese aba yaturutse hehe? Arazi ngo nigira imeneka, tubwire byagenze gute, kuko byanze bikunze hari fenomene iba yabaye kugira ngo ari amaraso aze. Ni ibyo bibazo bibiri by'amatsiko abantu benshi batubajije, noneho muramukoze cyane, murakoze. Ngiye gusubiza kino kibazo cya mbere. Icya kabiri cyo cy'imihango kizaba isomo rya kabiri. Murabona kuri iyi screen murabona ko iyo tubona ukwezi k'umugore gutangira ku munsi wa mbere igihe umugore aboneye imihango, noneho akabona imihango ko wakomeza ukagenda. Uriya muri kiriya gihe cy'uburumbuke muri ya minsi y'umweru habamo umunsi bita umunsi wa ovirasiyo. Nanze kuvuga uyu munsi kuko umunsi wa ovirasiyo no kizaba ikindi kiganiro. Umunsi wa ovirasiyo rero icyo nashaka kubabwira ni uko akenshi bajyaga batubwira ngo ovirasiyo iba ku munsi wa 14, ariko burya ntabwo ari byo. Burya ahubwo iyo ovirasiyo ibaye ahubwo abasigaye iminsi 14 ngo ukwezi k'umugore kurangire yongera abona indi mihango. Ni ukuvuga ngo nguyu muntu ufite ukwezi kw'iminsi 29 barushanyije hano, iyo tubaze kuva kuri 29 usubira inyuma ukavanamo 14, ni ukuvuga ngo we buriya yabigera kuri 15. Ni ukuvuga ngo we ovirasiyo ye iba ku munsi wa 15. Bishatse kuvuga ko niba ovirasiyo iba ku munsi wa 15, ni ukuvuga ngo azagira ukwezi kw'iminsi 29 kuko ovirasiyo ye yabaye ku munsi wa 15, kandi iyo ovirasiyo ye hasigaye iminsi 14 ngo ukwezi kurangire ngo wa 15 akabona indi mihango. Ibi bishatse kuvuga ngo iki rero, umuntu ufite ukwezi kugufi, ufite ukwezi kw'iminsi 20, umuntu ufite ukwezi kw'iminsi 20 we ni ukuvuga ngo uvanyemo cya gice cya kabiri kuva kuri ovirasiyo kugeza ukwezi kurangiye, umuntu ufite ukwezi kw'iminsi 20 we ni ukuvuga ngo ovirasiyo iba 14 arasigara 6. Ni ukuvuga ngo ovirasiyo iba ku munsi wa 6. Niba ku munsi wa 6 ariho ovire yisohoka, ni ukuvuga ngo nicyo gihe cyo gusama 100%. Ariko ashobora no gukora imibonano mpuzabitsina mbere yo ku munsi wa 6 ukwezi kwe, kuko intanga isohoka ku munsi wa 6, akoze imibonano mpuzabitsina no ku munsi wa 2, kandi akenshi bakiri mu mihango nawe nabwo yasama, kubera ya ntanga imugiyemo ku munsi wa 2 ntabwo ihita ipfa. Intanga y'umugabo ishobora kumara nk'iminsi n'ikiri nzima. Ni ukuvuga ngo akoze imihango rero ko ku munsi wa 2 nubwo ari mu mihango, ariko umunsi wa 3 bikimurimo, umunsi wa 4 kimurimo, n'uwa 5 n'uwa 6, agasama ku munsi wa 6, ariko ku ntanga yamwinjiyemo ku munsi wa 2. Icyo bisobanuye rero ko hari abakobwa cyane bikunda kuba ku bakobwa, kuko burya abakobwa bagira kubera baba bataragira imisemburo ihagije, bakunda kugira ukwezi kugufiya. None abakobwa baba banga ko bagira ukwezi kugufiya, ugasanga koko hari n'abashobora gukora imibonano mpuzabitsina mu gihe cy'imihango bakaba basama, kuko ukwezi kugenda kuba kugufi no hagenda haba ya risk yo gusama mu minsi ya mbere ukwezi kugitangira, kubera ko icyo kintu mbabwiye ko burya intanga y'umugabo iyo yinjiye mu mukobwa cyangwa mu mugore ntabwo ihita ipfa, bishobora kumara iminsi imwe. Ni ukuvuga ngo rero igihe cyo gusama ni igihe cya ovirasiyo, ariko n'iminsi nibura 4 mbere ya ovirasiyo. Hari nk'abantu nababwiye bashobora kugira ngo ukwezi kw'iminsi nka 19, hari n'uwunzi ugira ukwezi kw'iminsi 18. 18 iyo uvanyemo 14, ubwo ovirasiyo iba ku munsi wa 4. Ku munsi wa 4 bishaka kuvuga ko nubwo yatangira imihango uwo munsi akora imibonano mpuzabitsina, ngo rwose yahita asama kubera afite ukwezi kugufi. Ni ukuvuga ngo muri rusange igihe cy'imihango ko si igihe cyo gusama. Muri rusange ku bantu bafite ukwezi kuri moyenne
hagati y'iminsi 26 na 32. Ariko ku bantu bafite ukwezi kugufi cyane cyane kuri nko munsi y'iminsi nka 24 ujyana hasi, abo bantu bashobora no gusama igihe baba bakoze imibonano mpuzabitsina bari no mu mihango, kubera ko virasiyo yabo iba hafi cyane y'igihe cy'imihango. Nuko iba hafi y'igihe cy'imihango bikazatuma yantanga mu gihe cy'imihango, ubwo intanga y'umugabo yinjiye mu mugore izamuka ikarenga muri terisi, ikajya no gutegereza muri za trompe hafi ya za overi, hafi y'udusabo tw'intanga, none ikaba yibereye aho. Hagira igihe rero azagira ovirasiyo isohotse bigahita bicakirana, akaba arasamye inda yakoreye ku mibonano mpuzabitsina akiri mu gihe cy'imihango. Ni ukuvuga ngo muri make n'abantu bafite ukwezi kugufiya nibo bashobora kugira ibyo bibazo, ariko abantu bafite ukwezi kurekure bo nta kibazo. Aho imihango ituruka byo ni isomo tuziga umunsi ukurikiye, kuko naryo ni isomo rikomeye cyane. Tuzavuga wenda tugomba kuzaganira n'imikorere za hormone twabonye za estrogene na progesterone, kuko imwe ishobora gutuma imihango ikorwa, indi igatuma imihango ihunguka imanuka, ibintu nk'ibyo tuzabira mu isomo rizakurikira. Murakoze. Nose Dani, ubu nk'abantu bumva nka radiyo za gikirisitu nk'izo wenda dushobora kuzashyiraho kino kintu twagishyizeho, urababwira iki ko wahoze ufite umutima uhagaze wo gushinja amadini ya gipanekote n'amadini ya gikirisitu, ndetse amadini yose n'abayisilamu nta n'umwe wasize narakumvaga ubashinja yuko bahisha no makuru, kandi bigaragara ko ni amakuru ari sine kwa none, donc ntacyo wakora kugira ngo yakwepe? Icyo mvuga nk'iki kiganiro nk'uko ubimbajije, na Dr narabizi, ikibazo kiri mu madini akenshi. Iyi bari tubona byazamutse, minisitiri bari kuvuga, bari muri discussion batese dushyireho uburyo bwo kuboneza urubyaro ku bana bakiri bato, nuko babona ahantu hose byazamutse. Abana bavuga batwara inda zidateganyijwe ntabwo ari abana batari, buri mwana afite umuryango akomokamo nk'uwa gikristo cyangwa se n'uburyo yizera. Amadini rero ikintu twababwira ni ukwiga, kuko mu by'ukuri iriya mibare avuze kuva aha aramutse abizi byibura uwo mwana yatinya icyo kintu, aba atinda muri iyi minsi n'iyi, akaba azi kubyikarikira, akavuga ati sinshobora gukora ibi n'ibi. Wenda twicyo dukora nk'uko yabivuze ni ukukwereka umurongo uyu n'ubu bakabimenya. Rero ntekereza nko kuri eglise hajya haba umuntu w'umusexual specialist cyangwa se ushinzwe iby'ubuzima bw'imyororokere, akaba mentoringa muri aya makuru, byafasha cyane. Rero inzira y'amakobwa niho turi dutraining abantu, abanyamadini cyangwa abaduha abantu babo bashinzwe izo departement za SRHR muri eglise cyangwa no mu zindi departement runaka, babimenye. Muri za minisiteri ahantu hahurira minisiteri runaka, abantu ahari urubyiruko rwinshi, ku mudugudu, mu bigo by'urubyiruko runaka, ahantu hose nk'inzira y'amakobwa navuga ko ari karibu. No mu bitangazamakuru bitandukanye ushobora kuba ufite media house, ariko iyi ni issues yo kuvugaho, ni ikintu gihangayikishije sosiyete nyarwanda muri rusange. Rero aho bizagera hose, ababikurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, kuri YouTube iki kiganiro n'izi nama turi kujya, bose badukomangire, dufatikanye, twigishe. Ibi bizageraho abantu bamenye ko uriya muvandimwe w'abakristo bati ibyo bintu bindi kure cyane, sindi kubyumva neza. Igihe cyose umuntu azaba afite muri mind ye nta muhungu ujya kwambura se umukobwa, nta mukobwa ushobora kuba avuga ati nshobora kuzagwa mu ntege nkeya, nanazivamo azamenye ko ariwe byaturutseho, ariko ndetse aramufite iyo knowledge ni understanding kuri ku buzima bw'imyororokere no kuba yasama ibidateganyijwe, byose akaba abizi neza. Nizera ko twe mu nzira y'amakuru imiryango ifunguye. Ariko nk'urugero ubonye nk'amahirwe yo gufata nka kino kiganiro, nk'uko tujya twumva ngo ni nyampinga, bakayiha uburyo bwo guca kuri radiyo Rwanda, wumva ari icyo wabwira abanyarwanda muri rusange, turenze n'ibyo n'urwo rw'amadini, kuko n'ubundi hariho n'abantu batemera ko baremwe, ariyo mpamvu bavuga ngo uburenganzira bwa muntu apana ubw'ikiremwamuntu. Abantu muri rusange bumva ikinyarwanda, ko twumva ko miliyoni 40 zumva ikinyarwanda kubera na grarake bacyumva, abo bantu tubabwira iki? Icyo twabwira ni uko bakayoboka inzira yo kwiga no kumenya.
nta kindi kintu wakora utigisha abantu, nta kintu kiriho. Imana ntabwo yaremye ibintu ngo bize ari nk'ibivejuru, yashyizeho ubwenge mu bantu bamwe bashobora gufasha abandi, kandi ikintu cyose kiri ku isi ni amahame. Rero igihe tutamenya ihame ryo kumenya, n'ubundi ibintu bizapfapfana. Ni uko abantu bashyira agapira hasi bakiga. Mu gihe mu ihuriro ry'ahantu runaka mushyira agapariti ka SRH, mu gihe kuri asamburoma runaka no ku mashuri yawe bikomanda mushyira agapariti gato ka SRH, ahantu hose ni sexual reproductive health and rights, ngo ni ubuzima bw'imyororokere nyine, agasomo runaka bakensera ahantu hose, mbese kugira ngo ubwo bumenyi bumenyekane. ariko akaga kabaho rwose. ubwo uzi wa muhungu wanyiciye amafoto uko ambwiye ngo rekamo amafaranga ngo twongere dukodeshe imyenda y'abageni ngo nawe yongera dufotore nk'aho birimo kuba. hanyuma se ubwo gitifu muramuhamagara nawe muri iyo kinamico si uko kandi ubundi nakubwiye ntibishinge IBTC rwose nibo bahanga mu gufotora ibirori. sinzi niba uri kumva karite byikorewe n'abarimu babyigisha. IBTC uyu ni wa mwarimu usobanutse ku mashusho, bigashimangirwa n'abo yareze bahagaze neza ku isoko ry'umurimo. IBTC byayiteye ishema, iti byiza bikeneye akanyuzo, ituzanira IBTC production. ariko tekereza umutoza wo guhamiriza yigiriye mu mudiho, aho ntabwo ashakisha. ushaka filime documentaire ikoze kinyamwuga, urifuza ubutumwa bwamamaza ibikorwa byawe bikaba kimenya bose, egera IBTC production. kimwe nawe ufite ibirori wifuza ko bitazibagirana, cyangwa uri umuhanzi ukeneye clip y'indirimbo, nibavuga IBTC production uzumva ifoto ikeye ya yindi yivugira, iwabo wa graphic design na web design. ibi byose kandi bigakorwa bitakugoye mu giciro, mu kanya nk'ako guhumbya. IBTC production ni i Kigali kwa Rubangura muri etaje ya 4 mu muryango wa 406. wanahamagara kuri 0788558094. mu rusobe rw'ibibazo byinshi nishakira igisubizo, ndi umukobwa ushoboye wihesha agaciro.